Inka z'iwacu ziratashye, abiriwe iyo barinyakura, abimuhira barihanagura, icyuya mu gahanga dore umunsi uragiye, icyuya mu gahanga umunsi urashize. Ibitotsi ni byinshi, urugendo narwo ni rwose, uyu munsi sinkikubonye, fata iyo nzira imwe yo mu nzozi, duhurire iyo mpinga y'imisozi, iwabo w'abatashya aho dukura abana, impeta y'umubano n'ibanga rya gihanga. Nkundira ngukunde nzabone icyo nkubwira, kizagukura amahwa mu nda, nawe urirebera iyi si iravuna, tuyirukankamo dushaka kubaho, umwanya uri hose jya wibuka utakambe, ngo untambire ubishaka nanjye nige gutamba, untambire ubishaka nanjye nige gutamba. Twongeye gusuhuza mwebwe mwese mukunda ibiganiro bya Intsinzi TV byubakiye ku mateka n'umuco wacu, umuco karande, umuco kavukire kandi gature kacu nk'Abanyarwanda. Duhe ikaze abari mu Rwanda imbere n'abari mu mahanga, mwese dusangiye uyu muco wacu, maze tugahuzwa n'ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda, rwo rutuma tuganira tukaramukanya, umwe akumva undi, maze bikagenda neza. Uyu munsi nk'uko mubibona kuri ekara zanyu, turi kumwe n'abakobwa n'abakesha batatu, n'abana beza b'ibikara by'umuyumbu nk'uko mubibona. Nimwemere tubahe ikaze, badusuhuze, babasuhuze, batwibwire umwe ku wundi, hanyuma dutangire tuganire. Nta nubwo ndibuze kubatsinda ngo njye kure, ni abakobwa bagize itsinda ryitwa Isonga Family cyangwa umuryango w'Isonga, ariko mu Cyongereza nibwo biza bikagwamo neza, Isonga Family, famiye Isonga. Isonga, nimutwibwire, mudusuhuze, mutubwire amazina umwe ku wundi. Muraho neza. Muraho. Nitwa Isonga Sara, nkaba ndirimba mu Isonga Family, turirimba injyana gakondo, tukaba turi Abanyarwanda. Nanjye nitwa Isonga Liliane, nanjye ndirimba mu Isonga Family. Isonga Clarisse, nanjye ndirimba mu Isonga Family. Nimushaka akaririmbo muhuriraho gatoya kaba ariko gasuhuza abakunda gakondo, abakunda ibihangano byanyu, abakunda injyana gakondo. Twaje twese abatangana, twaje twese abamararungu, muze dutarame, umva duhigira amakombe y'ibinani, iko tudateze kurutwa. Murakoze cyane famiye Isonga. Reka ne kujya kure, Isonga muri bande, muhereye mu ncamake. Murakoze. Isonga Family ni abavandimwe batatu uko muri kutubona hano, turavukana, tukaba duhujwe cyane nuko tuvukana, ariko nanone tukaba turi abavandimwe baririmbana, turirimba injyana gakondo. Nakoze akanya, nafashe umwanya mutoya ndeba kuri channel yanyu, nsanga indirimbo ya mbere mwashyize kuri YouTube imaze umwaka, yakunzwe kurusha iyindi, kurusha izindi ni cover y'indirimbo za Masamba 17,000. Mugire uturirimbo mudutura kuri Masamba, hanyuma mubaze ikindi kibazo. Mwakombina tubiri nk'uko mwakombinye tubiri harimo ikizungerezi n'iyindi, mwakombina dutandatu, mwakombina kamwe, mwakora kamwe, ikindi kibazo kiraza gikurikiye. Impamvu mvuze iyo ngingo. Emwe bahungu nimuze tugenda tujya imigambi yo kubyina ikizungerezi, iby'isi ni ikizungerezi kinarugamba nk'uko ikinwa mu miyonga, iby'isi ni ikizungerezi kinarugamba nk'uko ikinwa mu miyonga. Mama shenge mama wewo kabaho we, ngwino nkwihoreze nyabusa wishirira agahinda, iyizire iyizire iyizire. Iye nzajya inama nande, noneho nzajya inama nziza n'abavandimwe n'inshuti, nzajya inama nande iyizire. Hora mami horere none, hora mami horere none, hora mami horere none, hora mami horere none. Ayiwe mukamabana yiwe, disi mukamabano, nyabusa mukamabana yiwe, shenge mukamabano. Katuririmbe indi non-stop ya indi inzovu na kibugabuga n'igikobwa zifatanye. Yego. Inzovu we inzovu ri inzovu inzovu kanyamaswa intare batinya arayibona abahungu barayigota ibuza hica barayifata. Nzovu we nzovu ri nzovu nzovu we nzovu we nzovu ri nzovu nzovu kanyamaswa intare batinya arayibona abahungu barayigota ibuza hica barayifata. Nzovu we nzovu ri nzovu. Hari indirimbo zanyu bwite mwihimbiye? Yego. Ubasumba imfura mu bahari sindayikeza umutoni wacu, igihe cyari iki umwanya wari uyu ngo bagutwara usanga ukunda, igendere se mukundwa tugenda mu mararungu, kuko urukundo ruruta byose shenge sanga ukunda, shenge sanga ukunda. Iza mbere zari kava dukura ku bahanga abahanzi abo twemera. Yego. Niyanyu iraba ngufise biciraho cyangwa nukureye? Oya ntagarukureye. Nyongeza akandi gatero. Igendere se mukundwa tugenda mu mararungu, kuko urukundo ruruta byose shenge sanga ukunda, shenge sanga ukunda. Uko wabanye n'umuryango wawe inshuti zawe. urungano musangira kabisi n'agahiye Rwanda rw'Abanyarwanda Rwanda rw'Akanyarwanda Rwanda rwiza rw'iwacu Rwanda rwuje uburanga mperehe ngeze hehe mvuga ibihe ndeka ibihe Rwanda rw'indashyikirwa n'imahanga barakuririmba ngwino urebe ngwino urebe ngwino urebe ibyiza by'i Rwanda ngwino urebe ngwino urebe ngwino urebe ibyiza by'iwacu Rwanda rw'imisozi igihumbi Rwanda rw'ibibaya ibiyaga n'ibirunga n'amata bateze neza abahungu batari ibigwari nabo bari b'indero n'umuco Rwanda wogeye hose twebwe abawe turiziwe ngwino urebe ngwino urebe ngwino urebe ibyiza by'i Rwanda ngwino urebe ngwino urebe ngwino urebe ibyiza by'iwacu. None se izi ndirimbo ninde zibandikira? Ni twebwe ubwacu. Mwebwe ubwanyu cyane. Izi ndirimbo se zifite amashusho? Oya. Oya. Kapasite yanyu, ubushobozi bwanyu, mushobora gusohora umugeni, indirimbo imwe yo gusohora umugeni mu gitaramo tugeze muri reception munamutwikurure. Mbe bakobwa muze duhoze umwana tubanze guhoza uwacu umutegaraba nyina wera yababajwe n'iki ngabo yangarambe yaba yavuzwe nande gutahana kwacu biduteye agahinda nubwo amatage yitwa amahire niyabyara abari inyabusana batabaziye ugaharwa impuhundo kandi ugaturwa imbyeyi gusohora umugeni tumugeze muri reception. Igikobwa njya nkwinginge igikobwa nguhendahende yangwe igikobwa ngushyire igorora maze wigire hino nkwitumire iwacu urabatashye igikobwa njye nkwinginge igikobwa nguhendahende yangwe igikobwa ngushyire igorora maze wigire hino nkwitumire iwacu urabatashye yangwe umuhungu wa Rusebo sewe umugabo ni Rwagitihi. Akakicyusa cyinshi we nayigira hino yigira hino yiyumvire iwacu urabatashye yangwe igikobwa njye nkwinginge igikobwa nguhenahene yangwe igikobwa ngushyire igorora urawe maze wigire hino nkwitumire iwacu uratashye. Tumutwikurure. Yego. Ngize impundu naje mbazaniye, ngize impundu naje mbazaniye, dore impundu ngo ziraburwunge, ngize impundu naje mbazaniye, zikisobeka imitima kandi zikisesa umubiri wose, ngize impundu naje mbazaniye, baranyizihiye nyamibwa zanjye, ngize impundu naje mbazaniye, mbahaye umugisha mbambara impumbya, ngize impundu naje mbazaniye. Ngize impundu naje mbazaniye, zaje ziturutse imihari yose, ngize impundu naje mbazaniye, iz'ababyeyi b'impande zombi n'iz'abavandimwe babatashya, ngize impundu naje mbazaniye, n'iz'abakunzi babakumbuye, ngize impundu naje mbazaniye. Ngize impundu naje mbazaniye, ngize impundu naje mbazaniye, ngize impundu naje mbazaniye. Impundu n'igikobwa ni Cecile Kayirebwa. Yego. Izina ry'ubutore ubundi yitwa Mana y'ibirori. Mwari murizi? Ni igisingizo cye. Nkuko buriya abazi Masamba bamwita izina rya Icyogere mu nkuba. Undi icyogere mu nkuba komeza umutwaro utangira muze ngahora ikivugo gikomeye, ariko ubundi icyogere mu nkuba. Rero na Mariya Yohani izina ry'igisingizo abagabo ni ikivugo cyangwa izina ry'ubutore, ku bagore ni ibisingizo. Igisingizo cye rero we bambe Cecile Kayirebwa ni Imana y'ibirori. Mariya Yohani yitwa umukuru mu bakobwa. Nicyo gisingizo cye. Wera Florida. Ntabwo ndabimenya. Ni umubyeyi we. Ni umubyeyi udakunda kwigaragaza cyane. Ikibazo nagiye kubabaza, izo ndirimbo ebyiri za Cecile Kayirebwa n'iriya imwe y'Uwera Florida, iyo muri kurepeta biba bimeze bite? Ubundi iyo ukunda ikintu akenshi ntabwo gikunda kugukomerera, cyane ko ari ababyeyi dukunda cyane. Mu kiganiro mwatanze ku Isimbi TV ubwo nafashe reference, cyatangajwe ku itariki 6 z'ukwa 7. Hari aho mwavuze ko mwabanje kuririmba muri korali, mwongeraho ko muri n'abadivi. Mu duturi turirimbo tubiri twa korali cyangwa se twa gospel. Nk'uko imparakazi yahagizwa no kwifuza imigezi, ni ku mutima wanjye wahagizwa no kwifuza Imana. Naho nabageragezwa mfite iryo sezerano yuko ukiranuka akageza gupfa Uwo ni we uwafite gukomera, uwafite imbaraga, uwafite agakiza n'ubugingo muri we. Ya kabiri kabirira. Navuga iki se mukiza wanjye, namamaze n'urukundo rwawe, kuko ibyo ukorera birandenga, nkabura amagambo nabivugamo, bigatuma ndirimba mashimwe. Nimuririmbire Imana, muririmbire ahera hayo, izina ryayo ni ya. Ako ngako kunumvise kari gakazera kabagejeje ahantu ngira ngo ntimugaruka. Nyine kano izi ndirimbo ni nta nubwo ari n'iz'abandi, nta nubwo ari n'iza korali, ni izacu turirimbira Imana iyo tu izanyu ni ukuvuga n'izisonga, ni izisonga ariko turirimbira Imana, ntabwo ari gakondo. Turi kugorora imvugo, turi kugorora, ni ukuvuga ngo ni ibihimbano byacu, ni ibihimbano byanyu. Hari ahantu mwigize kuvuga mvugamo umuhanzi witwa Firemo, niyo mugabo Firemo. Hari akarimbo ke muzi? Mwaduturaho gatoya? Ntabwo ari cyane ariko turagerageza. Uyu ni umunsi mwiza w'abavandimwe bacu bifuje kurushinga, tubasabira umugisha. Data mwiza wo mu ijuru, kuva kera washyingiye Adamu na Eva, ngwino uyobore ubukwe, umugisha aba bombi n'amahoro adashira, bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe. Murakoze cyane Isonga Family. Ese muracyari umuryango mugari wo muri church mu rusengero? Muracyarimo cyangwa mwabaye mwigendera? Oya turimo. Muri korali? Muri korali. Yo ku rusengero. Kera ko twebwe korali twaririmbyemo akenshi nizo ku ishuri, turangije kwiga rero bisa naho ntabwo murinjira muri korali. Yego, ariko turimo kuko turi abamambure ba korali twaririmbagamo. Kugeza uyu munsi turahura, hari igihe bakoze nk'igitaramo ku ishuri aho twahoze tugasubirayo. Kwibohora, iyo tuvuze kwibohora rwari urugamba rwo kwibohora no guhagarika jenoside yakorewe Abatutsi. Hari indirimbo y'icyunamo cyangwa yo kwibuka muzi? Dufite iyacu. Nibyo yo kwibuka mwaye turirimbiraho. Rwanda nziza mubyeyi wacu, mbese urahura koma, umugongo waduhetse twese, uraturera turakura, ndabibona kubabaye, ubabajwe n'imfura zawe, twebwe abasigaye tuzaguhoza amarira, tuje kuguhoza twese, twese Isonga abana bawe, hora hora mami horere, hora mami horere, hora rwanjye horere, ihorere mubyeyi, hora mami horere. byacu wabibona kuri YouTube channel yitwa Isonga Family, bakadufollowinga no kuri Instagram yacu nayo yitwa Isonga Family, na Facebook ni Isonga Sara bakoresha iyanjye. Yego, ni izo mbuga nkoranyambaga. Hanyuma abadukeneye kuri nimero y'akazi twayibaha 0782 62 37 37. Babyeyi namwe bavandimwe muteraniye aha, mfura dutaramanye mwese, muze tuvuze impundu ziturwe mpinga nzima, nzira kuru twese twamwimikiye, tumuteteshe ijoro rike, tumuririmbe bimunyure, tuvuge inzira kwezi cyicaro cy'abakobwa, mwarutagira umwaga umwangavu wariboye, umutoni wa twese uwinse kwisanase, mubiri wa nzinga ubarusha isigisine musa niwabo. Ese umuntu ntashobora kubona ari interview zose maze kubona mwagiranye n'abantu, bigaragara ko amanota 80% asanga ababyeyi bakuze, nyamara Jules Sentore aracyari muri gakondo kandi aracyaririmba. Clarisse Karasira amazemo iminsi ari kuri platform, mu bakobwa rwose ahagaze neza. Turabasimbuka ntacyo mu baturirimbiyeho. Twapfaga iki byamaze iki, kutajya imbizi byasize iki, ntacyo dupfa iby'isi n'ubusa, yeee twapfaga iki. Mwakansubiriramo. Twapfaga iki byamaze iki, kutajya imbizi byasize iki, ntacyo dupfa iby'isi n'ubusa, yeee twapfaga iki. Message irimo ni iyihe? Ni ukubwira abantu ko nyine mu by'ukuri iby'isi ari ubusa, ntabwo abantu bakwiye kugira ibintu bapfa cyangwa se ngo bapfe ibintu kandi iby'isi ari ubusa, nta kintu bimaze. Ni ukubana n'abantu amahoro. Dukundane. Dukundane. Hari umubyeyi witwa Mutamuriza Annonciata wamamaye kuri Kamariza. Amazina ye yavuze neza? Yego. Ari muri baba fondatrice. Ntabwo twamusimbuka. Ntabwo twamusimbuka. Shiriyo ntimba. Shiriyo ntimba mama, icyo wihogora shenge, wisangira abawe baguhoze. Shiriyo ntimba mama, icyo wihogora shenge, wisangira abawe baguhoze. Hari igitabo cyitwa kumvuze igitabo mukikanga, ni igitabo cyitwa Ubukungu bushingiye ku muco, cyaratangajwe nkizi mu myaka ya 2008. Bavuga ko izi ndirimbo, izi njyana dukora zibyara amafaranga. Amafaranga murayafite cyangwa ni ukuririmba byo kumara umwanya gusa? Amafaranga ubundi iyo ukora ikintu ukunda ushobora kujya mu kintu kubera ko ugikunda, sibyo? Udategereje ko wenda haza inyungu. Ariko twebwe mizike tuyirimo nk'umwuga. Impundu, impundu, impundu mbyeyi, impundu ni zanyu tubatezeho byinshi. Bategarugori bari mu Rwanda, nimwe dukesha uru rubyiruko, no mu majyambere murinda kuka, kuko twabisa baziranenge. Impundu, impundu, impundu mbyeyi, impundu ni zanyu tubatezeho byinshi. Nimuze turwambarire impumbya, abandi mudufatire inzibutso, dutsinde umwanzi wacu twese, batsindisha amajyambere y'u Rwanda. Impundu, impundu, impundu mbyeyi, impundu ni zanyu tubatezeho byinshi. Impundu, impundu, impundu mbyeyi, impundu ni zanyu tubatezeho byinshi. Batemba uwamaribori, naramubonye agorora ikimera, kebutsa ndebye ndoye icyo kibibi cyamubimbuye mu burahanga, kikamurangiza mu gituza, kikamutembera mu mukondo, niwumva inkongi ndemye mikome, kibatsi cy'impama mu gihumbi, n'igicumbi gicunituze, n'igicaniro cy'urukundo, yarugukwiza rukakonsa, ntunakanguke ngurwikuru, karwitegeza rugatwika, ku muririmbo ugashya ururimi, ku muririmbo ugashya ururimi, ijoro rikimuka ukimurata. Izuba rirarenze imwe y'abashumba, inka z'iwacu ziratashye, abiriwe bari nyakura, abimuhira barihanagura, icyuya mu gahanga dore umunsi uragiye, icyuya mu gahanga umunsi urashize. Ibitotsi ni byinshi, urugendo narwo ni rwose, uyu munsi sinkikubonye, fata iyo nzira imwe yo mu nzozi, duhurire iyo mpinga y'imisozi, iwabo w'abatashya aho dukura abana, impeta y'umubano n'ibanga rya gihanga. Nkundira ngukunde nzabone icyo nkubwira, kizagukura amahwa mu nda, nawe urirebera iyi si iravuna, tuyirukankamo dushaka kubaho, umwanya aho uri hose jya wibuka utakambe, untambire ubishaka nanjye nige gutamba, untambire ubishaka nanjye nige gutamba. Reka mfate uyu mwanya nshimire abahanzi bakomeye, ababyeyi bo hambere bafite imyaka ikuze babaye urugero rwiza, bakaba ikigega cyo gukuraho ibyiza byose nk'izi ndirimbo aba bakobwa babakesha bagize itsinda gakondo ryitwa Isonga cyangwa se Isonga Family. Turashimira ababyeyi bagiye bahanga izo ndirimbo zose twagiye twumva bagiye basubiramo, namwe kandi bakobwa beza turabashimiye mu ndirimbo n'umuhate n'ishyaka mufite ryo guhanga izindi ndirimbo gakondo iririmbo nziza cyane, turabashimiye. Mukomeze kuraje kandi imbere ni heza, Ni heza cyane. Murakoze.